Ibi twarabibeshywe tubituramo. Ntimugakunde iby'isi, ababirarikiye babuze ijuru. Ntimugakunde iby'isi, birashukana. Batwubakana Nyarutarama, batwubakana Kagugu, batwubakana Kibagabaga, turi guhanura ntabwo dufite amazi mu mutwe, tuvuga ngo Yesu azaza. None Yesu atinze kuza, abarokore bari gushaka kujya kubaka umujyi warageze hakurya ya Nyamata. Wagura imodoka ati waguye, abajya Dubayi bati bari bafite abadayimoni, bafite abazimu, baramenye gute muri Dubayi bambara amapataro. Idini riratwicira, riradukubita, turamangamanga, turapfa. Ndimo kubona hari miliyoni waratiriye kuri banki nimugoroba. Ayo mafaranga ntiwari wayakoraho, ni miliyoni inote za 5 gusa. Ayo mafaranga genda uyazane mu nzu y'Imana kugira ngo bya bindi watekerezaga ndetse n'aya modoka washaka kugura, kugira ngo Imana igukubire, iguhe umugisha, ikuzamure. Iyo miliyoni ugomba kuyizana mu nzu y'Imana, iyo miliyoni ugomba kuyizana mu nzu y'Imana, kuko ndimo kubona urupfu ruri imbere yawe rukwasamiye. Ndimo kubona nta minsi 3 ufite ku isi. Iyo miliyoni ufite mu rugo ni igitambo gikuraho urupfu wari ugiye gupfa. Iyo miliyoni yizane mu nzu y'Imana kugira ngo tugusengere. Urayifite? Okay. Ugomba kuyizana mu nzu y'Imana kugira ngo tugusengere, dukureho urupfu, kuko bitabaye ibyo cercueil yinjiye mu rugo rw'iwawe, umugabo wawe arapfakaye. Nimutubabarire, dusabye imbabazi. Ndasaba imbabazi imbere y'Imana n'imbere yanyu, bakunzi banjye, bantu batuye isi, bayobozi banyobora. Imana imbabarire, namwe mumbabarire. Iki cyigisho cyagiyeho twige twakigenzuye dusanga harimo amakosa. Imana nitubabarire, namwe mutubabarire rwose, kandi nimubikora mukatubabarira, Imana ibaha umugisha.